Yesu ashimwe cyane mwene data muri iki gitondo ndagusuhuje. Ni umunezero mwinshi ndetse kandi n'ishimwe rikomeye ku Mana yacu. Uyu munsi wa none ndagira ngo nongere mwibutse ngo Imana igufiteho umugambi mwiza ndetse kandi iragukunda. Turayibona muri Yeremiya 29:11 haratubwira ngo erega nzibyo nibwira nzabagirira ngo ni amahoro si bibi kugira ngo mbaremere umutima w'ibyo muzabona hanyuma ni ku Uwiteka avuga. Ahangaha Imana iratwereka ko idufitiye umugambi mwiza. Ubuzima urimo intambara urimo uracamo ibigeragezo. Bwira Satani ngo nubwo nyere ku musozi w'ibibazo ariko mfite Imana yagambiriye mu bumana bwayo kungirira neza. Hari ikintu kimwe gitangaje. Satani akenshi atwereka ibibazo ariko ntagashaka kutwereka ko hari ibisubizo imbere y'Imana. Nagira ngo nongere mwibutse ngo uyu munsi ni wihebe nugira ubwoba nutinye. Imana yabwiye Mose iramubwira ngo uyu munsi muraza kubona gukora kwanjye. Intambara mo murarwana. Ibibazo mo muragenda mucamo uyu munsi none muraza kubona gukora kwanjye. Nagira ngo utangarize kubwo umugambi mwiza Imana gufiteho uyu munsi ubone gukora kw'Imana Imana ikugirire neza. Reka dusenge. Mwami Imana tugushimira ijambo n'imvugo yawe n'ubuhanuzi butavangiye. Uravuze ngo wibwira kutugirira ibyiza ngo ndetse kandi ngo uko ijuru risumba isi ngo niko n'inzira za Imana zisumba izacu. Reka Mwami Imana umuntu wese umugirire neza akubone ni mu izina rya Yesu Kristo seze shimira. Amen. Ushobora gukomeza gukurikirana ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo kuri WhatsApp kuri nimero akamenyetso ko guteranya 250 788 5 0 8 7 5 7. Ukajya ukomeza gukurikiranaho ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo butambuka muri Bohoka mugezweho nanjye Irene Ruhogo. Amahoro y'Imana abane nawe. Nagusaba ngo i audio cyangwa se i video uyisangize abandi. Bye.